noneho ugakataho ukagenda ukataho bino byita amabule n'ubwo apana y'amabule yo bacoma ibyo nabyarabiye nabyo Aje n'acoma nyine nago wowe nyigicomesha se hari nyigicomesha hari nge Afana yamwe bacoma y'urumogi Oya buretse gatoye Paste niko wabakaseho Paste kumwe bagenda badufunga ubundi nibyo byo Paste wanyemere nka kubanza ako bacoma ako ngo ako akabwiye niki ubundi ntare bamakuru wigeze gucoma Aye nakizwa ariko wese wankuyeho. Ntagari ikibazo cyo kureba makuru yigeze gucamo. Ese abakibirimo mujya mugira kanya ko kuvuga ati njye kubareba ko nabavanayo. Chef, don't know what you're married. Hot to name it once a cover do toy. Merci. Chopping. We are chopping. Picture. Picture. Chef Deo yanze kutureba. Abari mu kazi nyine bita bigaragaza ko ari mu kazi. So busy. That's what it is. Ukata intuza green pepper. Singizi se twazisoje. Ahubwo inyanya. Inyanya. N'ibindi nazo tujya kubikata. Mr. Bob. Mr. Bob. Aka video cyangwa? Aka video. Vanzi fatti o foto, irasaneza. Oh la la. Sasa. Ubu ngo tugiye gukora icyo bita pizza. Pizza. Pizza vegetal. Vegetarian. Ariko bya nakuntu cyo kwita ituka nko kuba vegetarian. Kubera vegetarian ni umpeze. Ngo vegetarian. Pizza yose na Italian dish. Wabyumvishe. Ariko wamugaye. Urumva ko mfite rezo. Cyangwa bari umutariyani. Urabona ko miza place zacu turi kuzibona. None ubu tugeze ku nyanya sasa. Inyanya. Sibyo. Tugeze ku nyanya. Kuzikata sasa. Inyanya nazo uba wazironze ni bisanzwe. Kandi ngo bemere gukataho kamwe kakaryama. Ubwo nabirya byo. Oaziranze. Noneho ugafate urunyanya rwawe. Kundi bayarwa. Bobo atanzwe n'urunyanya.
akushobora kubanza bagakuraho akushobora kukarya mbese angahamisana nabona ko atari inyanya zibonetse zose zakora ntuza zakora pizza urunya umva waza kuzima bana ko gukata inyanya nabya ubuhanga se muri kubibona cyangwa ntabyo muri kubona inyende kubibona muri buryo ari kuzikata urabona ko igomba kuza kabisa izisa iri ronde kandi niko kundi iza nyine irimo hagati nabya byo gukata inyanya sijya mu mvanje nazo azikata inyanya urabona ko zisa kandi kuvuga ngo rwa runyanya rwahiye cyane tari bukatike kuriye ako Donko izihiye cyane. Ni wendi kubwiye. Izihiye cyane urazirengageza. Ifite amazi menshi. Urabona ko harimo n'ubuhanga. Ntabwo ari kuvuga ngo kandi ugomba kuba ufite icyuma kiri spesiyali n'aka kantu n'aka kabaho muri kameni mukita ngo icyo bakita cutting board bakita cutting board ahantu hose ziba zari bacuruza ibyombo ahantu hose muri karitsiye hari n'iza plastike hari n'iza plastike nazo ziba zihari inziza ni iyi ngiyi nyuma kandi urabona ni aka kinyarwanda sobe made in Rwanda noneho ibi wakase buriya ntabwo ubita turaza kubikoramo ishyoshye cyangwa gucopinga urabona tugiye kubikoramo isosi urumva tugiye kubiblendinga hariya turakenera inyanya z'idimi z'ijambo n'igitunguru noneho cyawe ukagifata wakironze dore bahise agakuraho nyine kiramurya wakironze gifite isuku of course byenatandi gifite isuku neza rwose byenatandi mu kinyarwanda giye kompri icyo ni cyo kinyarwanda ubwo ni ndizagisemura nanjye ubwo ibyawe ukwera byenatandi mu by'ukuri ndabyumva neza byenatandi ndabyumva neza cyangwa byumvikane kubita isoje tukigabanyijemo kabiri ariko ni rwiza gusa ni urutunguru rwiza bagomba kubigisha porofeshonali we nari ngiye kumwita ngo ni DJ Deo urumva ucya turi gushaka ariko n'amunkuru urabo namba hazavamo utuntu dutoye nta nibaza ukuntu badukata bikancanga we ariko nese ntabwo waducopinga byaza bitameze neza nk'intu twacopinga urabona wenda hari nk'amasaradi yitwa za kacumbari iyo uri kuyakora nabyo kwirirwa urasubiramo ukata nk'utu gusuba ikagenda urumva hano rero iyo ushaka gucopinga ubwo ni uburyo buragufasha ushobora kumbwira kawucumbari ntamenye ibyo ari byo nimwe nita ngo kacumbari kacumbari ni ya salade ibamo agasenda urimo agasenda subizi ya kacumbari mujya mukunda ko arimo ubusa niyo bakoresha ku bintu byo baba bari kotsa irimo n'igitunguru iyo nanyweye byeri ishobora kunda kubinekera mu gitondo nkabona yabikoze ngo rero nkumva urya kano gasalade wahita uba muzima ubwo nyine akabyereka akaba karagiye banankumva banankubambaye byoroshye nkahita musanga ati ndashaka irindi cupa ugahita wongera ugashyira muri kugira ngo wongere urye nyine kugira ngo wongere urye iyindi salade cyangwa oya iyo mpaye iyo salade yitwa gacumba atangiye kuvuga inzoga bobu turamusohora bobu turamusohora mu iriya gacumba narinjye kuvuga ngo turamusohora mu icyo uburyo ivuramo iriya kawucumbari yavugaga iriya salade nyine kugira ngo bihure na nuzi na pasiteri uri buvuge ko icyo gihe yonyoye umutobe yonyoye umutobe ukaba mwinshi bimeze nyuma kuko turi kumva zimwe mu mwuka kirisita akirebye akabona ndamubwiriza aho tumwongera is that you umva uriya ni wowe cyangwa ntabwo ari wowe ni jyewe cyangwa oh my god is that you oh my gosh my god ariko cyangwa se umva vuga gosh ngo oh my gosh of course it's gosh
It's not good. No, it depends. It depends. It depends. Yeah, when you want to say God, you say God. But if you don't want to say... I call our British one go, it depends. Mm. I call American, it depends. Yeah, it depends. It depends. It depends. Aba yankoko tuzakora. Ari kuyibaga sha. Burya nta n'umushyitsi yinjira. Nta muntu uza kunsuhuza. Ndi kubikorera. Urinze se basi ukamuhaho cyangwa? Aramusigira. Urinze. Yamusigira. Cyangwa urabanza ukamugurira iyo kuri. Ukuntu nyine mugenza ariko bitandukanye n'icyo gisiga. Igihe tunguru cyacu nashose tumaze kugisoza. None ubu tumaze. Kuri fromage. Gusya tube duteste sauce, turahita dukurikizaho fromage, sibyo? Inyanya zawe ukazifata, ushobora kuzicamo kabiri cya kane, sibyo? Biterwa. It depends. It depends. Biterwa na sa depo, niko kera twavugaga. Brenda ihita zisya byo bikoroheye, sibyo? Aho tugiye gukora isosi ijya kuri. Buretse akangaka. Kundi nyanya. Njyewe oya, ntabwo nyanzira. Njyewe nibyo bituma udasaza. Ntabwo nyanzira ibyo. This is Brenda. Ushatse ushobora no kuzikata hano ukazicopinga gikurikira nawe ndugukora intuza. Ariko ufite Brenda yoroshya fakture. Birabikora vuba vuba nyine. Brenda ni amasegonda. Ni amasegonda. Sibyo? Iyi Brenda niyo yandi bakoramo n'amaji n'iki byose. Iyo amaji atandukanye ariyo yose. Potage. Amoko yose. Hari igihe tuzateka n'amapotage. Cyagishe rwawe wajya kuzanira ka kantu. Uburyo umwana wawe mu gitondo, umwana yatari yagera mu gihe cyo kurya. Ushobora kuba ushaka umuriro. Iyi ngi isi turubikoreshe muri ya nuze yindi se. Ushobora kuba ushaka. Muri pizza yindi. Ushobora kuba ushaka kumuha. Ni ukuri ni byo. Muri pizza yindi. Kubera ko ikintu cyari kinini, wowe uragira ngo pizza ize kuba nkeya. Ushobora kuba ushaka kumuha ifi ariko atashobora kuyirya cyangwa ikirayi ukabimuha muri potage. Buretse gato ifi se ubwo iyo yibreninze n'amahwa nayo aravamo oya ubanza kuyakuramo. Hariho amafile, hariho kubaga bakuraho intuzi. Wabonye inkoko nako nayo ikuye ku maguru. Oya, nari ngize kubera ko hari umuntu nzi utinya amahwa. Oya, ama ukuraho iriya file y'inyuma ihuko ari sigo ukaba wayitekesha imifa cyangwa amastoke, sibyo? Ubu noneho Bese undi kosa rya mbere ninge warikoze. Niwe wakoze ikose. Ikosa nakoze. Ibyo birahagije. Nawe yabishyizemo uruhare. Oya Bob, uruhare rwa mbere ni Bob. Noneho tugeze kuri cheese. Iyo ngiyo rwose iyo nshobora no kugufasha kuyikata. Ariko yabaye ntoya we, ko yabaye ntoya. Oya, ni shepu yakase gato. Noneho uretse na tumaze twanasiye hano. Ntabwo wapfundikiye ariko. Nange kunya ukataho none yahita bibona ko yabaye ntoya cyane. Yabaye ntoya. Cyabaye ntoya. Iyi Brenda ni umushaka kugira nkigurira amatunda. Buri kimwe cyose. Buri kimwe cyose. Jive mwe ta gutene. N'ubugari wabushyira. Chef ari kwibaza ngo niba ngo n'ubugari ngo yabushyiramo. Oya. Ofete we akunda isosi y'ubugari. Okay. Uno zana amazi. Turamo amazi. Uzuze. Ahuko niyo yakuzuza nayo. Sosi y'ubuga, yewe nawe ngo urayazanye dore. Oya mushyiremo Nyabarongo. Nyabarongo. Ya Majide. Ahuko di Amaji ndamukumbuye. Amaji. Amaji akora iki? Amaji no mozi. Umva, bonye ngo. Oya, mureke amaji uhe. Amaji no mozi. Sabazi cyakora ariko. Kumumenya no kwazi cyakora bitanu. Ya kora firigo, ariko ni makoresha. Aranda rere. Jamu. Ah. Oso, donc usanzwe gi umwumo. Umva hano no hirya. Wajya ngo bakoranye.
kutubwira icyo bikana uburyo ugiye umanura uzamanura kanona kakongera speed nyine kuzamura no kongera speed kumanura no kuyibanya oya oya urugiro uramanura karizamura ugende gira gutse genda Anima Bob. Oh yeah. Na Bob. Waruvuze ngo naguze amaji ariko hisu. Uvuga ngo akora firigo. Yego. Wabibwiwe n'iki bya firigo? Byuko akora firigo. Sinaguye ko numvise bavuga ko ari umugabo witwa amaji ukora firigo. Tugiye kujya ku isosi yacu ipano yawe cyangwa isanzwe. Oya no kumbabura yawe wabikora ntacyo. No kumbabura yawe. Ntabwo ari mama gas. No yo wabufite imwe. Ugiye mpano nta wakubwiye nka gushyiramo imibare ugashiduka ihiye idahiye ariko nka ba Bob bize imibare basohoka ubwo nyine rero ntabwo bize imibare nize mat hariya hari ifuru ku muntu udafite ya Do yingi ariko yashyushye kubera ku muriro ishyushye nta kibazo Tomato sauce yo gushira muri pizza sibyo gushira mu tufuta dukeya noneho ukarindira nyine tugashya mikro niyo mamba ibintu byose bigomba kujya mu nyine ndabizi I know what I'm doing yeah gushiramo ibitunguru byawe byose igitunguru prisi kibaye cyinshi prisi umuti ukora ibitunguru ni umuti baba wabonye umuriro ngiye mfite amatsiko ntegereje igihe natwe turi bukorereho ndikwiga ndabizi ikibazo rero ngewe niga nkura niga mu gitondo nkakora nimugoroba kwiga teori buriya ni kimwe na praktike ni ikindi oya nyine ariko ngewe nge niga nkura akazi ka mu gitondo n'aka nijoro n'amashuri ko biri gushirira boss ahubwo do nkaka ngako nkaka ko umuntu agahita agashyiramo biketwa ko twakoze ushireho inyanya oya ushireho twa tundi twa chopinze twa green pepper uduca n'umuriro kose ushireho sa n'umuriro muhite mushiramo nashira nk'amasegonda make mushiramo inyanya Imura watse wowe vanga to dukuremo n'utwo dusiganye zana inyanya donc ibi ngibi biraho bihagije kubona yuko nyine natwe twakoze ewe panizi ni izi ngizi sinagari izi ni iyi iyi ngi ntabwo sikari ya ndi ijyaho hejuru kuri nuzi kuri pizza do urapfundura uretse ngaho muhere cyangwa gushyikiramo hano narebemo sukamo yose ugenze buhoro buretse yuzuye suka ntugire ikibazo ariko narebemo tesiyo suka ufite ubwoba yes cyane byose bya buri irengero la sauce ni sauce ya pizza akunyu harya twagashyizemo urakoresha kano wenda tukira aho ngaho untashaka gukora isosi nk'ingi mu buryo bisanzwe atarenza ka inyanya of course adaka sinyanya ushaka guteka bisanzwe ntashaka gukoresha buno buryo bw'isosi ni isosi koresha byo gukoresha nahandi aho wayirisha ubugari mbese ukunda ubugari we ntabwo naburya buri munsi
Usko ntagafiki nakarya buri munsi. Ngewe ubugari na burya buri munsi umpindura imboga. Ariko ushaka ko burya buri munsi wajye mu buto simpaga. Na ya buri munsi. Yaguhaye bunini se nubundo karya buto ukeneye. Aya ntago byashoboka. Nyine wa mpa ubwo ndya kuryo bushira nkibushaka. Ndya buri munsi ariko gahindura sauce. Ubwo no gutegeza paka paka bibiri. Isosi yo yese igiye guhitisha mu kanya mu gihe cyo mu gihe tuba turindiriye ko yashya. Ubwo tujye kuba turi yagiye mu mazi. Ishyire ku ruhande aya mazi. Yezane. Kana je kukoze. Yatangiye gutogota. Ntabwo ari ugutogota ni ukubira. Oya ariko ni kimwe aravuga kubira aravuga gutogota. Eh. Sibyo ra? Bobo yaraduhakanye. Gutogota numva bitubibashye. Bitubibashye? No greeting game. Ni mu kunya. Koresha. Koresha. Bobo ndabeshya? Sawa. Kuri iki kinini. Ewe ya kumva siko bahanaguzaga intuze we. Abaturage. Abisi bavuga. Batazaduteza abisi. Kubera ko video ntabwo igarukira ku baturage. Abisi si abaturage bose. Oye. Abaturage nabo mu Rwanda. Abandi nabo, abandi naba people, abandi naba peuple. Mbese gutyo nyine. Bobo, wabonye se hano? Tuyimare yose. Bobo, umva Bobo, ngo twemere ngo gusigaze yo kurya. Oya gatoyi ya cyo wakamaze ngewe ngewe ngeze bona ngo nabo oya uretse ana ku kabisa haje kwa mesa ndiye nige na vuga ukajya na kabisa sauce kaze bayiketse muki ati ni nyanya kombi eh wowe ukibaza ukuntu bayikoze bikagucana ndiye gusangana na giye nka kati binyanya hakazamo na byabishishwe ibiro byabishishwe bikazamo. Sometimes I wanna call you. But I know you won't be there. Oh, I'm sorry. Ingiyi mu rugo twese duhari nyine tutarashaka. Ntago yaraharaga. Kamera turagasigaye. Birimo. Birimo, don't worry. Bobo turenze. Ariko iyo video njye mfite amatsiko yo kuyireba. Ugasanga yabikuruye. Oya, iyo video iki gipavro ni kinini cyuzuyemo bikagutera amatsiko. Iyo video yo uko ba Filipita urafite hafi. Isoskaye yakandi ikabire gatano birabira. Ngo tugize gute? Ni nkifa. Bigashagi ni he? Cyangwa kama. Ndagwa aka kandi wahabana. Noneho kama zarashara. Hakurikiyeho. Utuntu twagwa ugomba kudufite turi ku murongo tumeze neza. Você coloca a mão pela rede. Não é o que se chama no, é o que se chama no. Vamos para frente. Meu amor, como no morro é com o que a fita mesa não engrei. É um problema. A mesa. Ah, na teixeira. Nem de mesa eu sinto ativas. É.
Ako bayi nkaka bya bari safusha. Tumeza nagara utwantu hose yabonetse. Nutwa ahantu ari abantu ndese. Na urabyumva. Isosi yacu murabona ko yahiye. Nino ni turi ku katero n'ushuru bya kumeza nk'ingeri. Vai curtir, vai curtir. Vai curtir. Vai curtir. Vai curtir. Vai curtir. Vai curtir. Vai Alléluia, alléluia. Baba baranda numvumbuye fromage. Chini. Inyi. Inyi. Nikumubwira ati ni ibintu bya bisanzwe na bintu birenze ni kumuntu batabiza aho. Kuri ikintu kintane no buryo ukase ijya soko ryo kwa mutangana nta kintu kitabaho kitaba ngo duteka. Aho uburyo umuntu yabikora. Ya ukaba ubizinyize ari niyo mpamvu nyine twiyemeje kuzaba tubigisha amen bibigisha guteka hano abantu bazaba baza mbigisha ku buryo wazajya utekera umugabo wawe cyangwa nawe ukamukora nawe umugore wawe ukamukora wowe ugatekera umugabo wawe n'abantu bari hanze umugore aba akora agataha nijoro yarakubwiye ngo wowe ngo ugatekera umugabo wawe Je ne sais pas si tu as vu ça. Teye ubwoba yaryo bugari bwiza cyane byinshi kabisa twawe twaba dupanze neza niba wowe ni kuki atabinjira amakumbi ça sent bon oya reba ukuntu ngize nge ndabizirega nge nashaka Oya ndabizi. Wari nize mushyizeho ku munwa. Oya, dore umva, oya reba ukuntu utestinga ugira gutya. Reba, oya ugira gutya. Reba. Reba gutya. Gashira hano ukagira nakibaza. Eh cyangwa dore. Chef reba cyangwa ukagira gutya. Eh ushari kushobora gushya utabizi. Ari byo byizewe, ibyo byizewe. Namwe kibikokoje mu nuko. Ariko kumva odeur. Nushaka utoze neza utestinge na kimwe. Umva odeur ya Océan. Yetse mwereke. Odeur ya Océan. Oyo koje byo kukoza mbona na cyonyine na birimo. Kubera nta munyu urimo. Oya arashaka kumushyira hano ku kiyiko. Kugira ngo yumve uburyohe. Sawa. Kararyoshye. Oya Bob ariko nagajya ry'umunyu. Bob usigira ngajya ry'umunyu. Iyo mpamvu tugira imyaka myinshi ntabwo ari ukugereranya bisanzwe. Ugereranya nk'uko ushyiramo mu rugo, ugashyiramo na ka pepa, iyi ni black pepa n'ikirungo. Kino ushobora gushyira mu buryo bisanzwe byose. Byose, kaba kameze nk'agasenda nyuma, kavanga. Mbese iyi black pepa ikora iki? Kameze nk'agasenda. Oya wowe umaze kumva. Oya wowe umaze kumva mukanyuze kumva uratubwira. Akamaro kayo. Ari butubwire. Senda kuko wafata ne. Ubundi hariho red pepper n'urusenda. Black pepper urumva na moko mbese bya kone so far ni urusenda. Oya Bob ni ugiye kutubwira difference. Urumva ndabwira difference no nyitarundo. Mukanyu umaze kumva itarimo. Sasa icyo tugiye kurikiza. Isomo rero isomo rero rakomeje. Ngaho testinga rero shyira hano. Mwese bari ukarasha neza. Ntabwo ukunda urusenda batarara. Ariko dore sauce. Wowe utazana ubugari hano. Ye baba we. Shefu nta bugari tukaza kubusonga nyuma. Ubugari tukaza kubusonga nyuma. Naravuze. Urabibona ko ari sauce yawe nziza. Yarya ubugari neza. N'ubugari mbese. Ni vuba cyane. Sawa. Ugashyiramo akaruhu gakeya cyane
sawa ubwo ifuru yacu iri ready iri ready ubwiba ready ewa kabisa urayatsa sose yacu twayibonye ubu tugiye tugiye gusunika muza hano sasa kushyona ariko sha noneho izi twe tugiye kuri sose ubu tugiye hano sasa nibongera kuvuga isose izi all izi black olive Oliva wirabura Tuzikatamo kabiri nazo isuku ni iya mbere erega uba uri guteka ibintu bigiye kujya mu nda udukatamo kabiri urabona turasa neza n'udusweet nigeze kuburya muri nuze muri Simba Salade Simba Salade warayero nanjye kwita izina Robert yarwita nkubita tumwe bakunda kudukoresha mu salade no kuri pizza ibintu bikoreshwa kuri tutadushyamo twose cyangwa turajya amaze wait just wait just wait just wait Tuvange? Tuvange? Eh, nari no. Oya zinga. Eh. Kare sauce. Bege sauce iryoheye ubugari we. Kamoso igera hini sauce wihore. Sauce iryoheye ubugari we. Ukoresha maso? Oya. Ukoresha kamoso beze. Oya. Oya ye. Utyo tubura yo bari kubona iki moto. Eh? Utyo tubura. Eh. Kazi wari kuki. Wari kumisha kazi. Niwe ngo ntabwo twari kuba tureye pizza yuzuye. Nawe de yahinduka. Nakubwiye ati iyi niyo nari napanze. Obeya. Kwiyaranze bakora. Obeya. Kuko bitewe n'ibintu washyizemo. Obeya. Obeya useyo. Ariko tuno. Mbese niyo nacyo twakoze umuti. Ariko urabura kutubona. Niyo nacyo twakoze umuti. Ni uburyo nyine wakoresha uri kwigisha abantu bo mu rugo urabona ko bisanzuye rwose nta by'imibare nta ntabyo kurondereza nta n'ibipimo oya kurondereza turabikora ariko iby'imibare n'ibipimo wacu ni iki kigiye kurikiraho noneho biza kurasa yacu yose turakoresha twayisoje urubaho ubu rwigijeyo turarugarura tugiye gukora tugiye kubaruraho biza ubwo turongera kurugarura noneho tugashyira agafu gake hasi ngo arashaka kubikora ntuzi ndi muri teori wari muri pratike ni ukuvuga ngo ni wowe uri kumwigisha teori oya njyewe ni ukugira ndebe ko muza nawe twonze nari nyize ngo uri kumwigisha teori noneho wabonye bakora amazi ko ni Nyamirambo murabona ko do yacu yabyimbye yabyinje urabibona ndabibona wari ukumbaza mu mbese ko mbere hari umwanya w'ishashi ubona ko nyinaga wakwiye abona ko byose byabaye imbaho uko hagasimbura ukashize murenda ko katumye bibyimba urumva ubu mu masegonda makeya kari guturika aho urabona ko iba yaprovinze niyo terime tekinike bakoresha prove sibyo prove sasa umwanya w'akantu urageze hano nako gusunikisha noneho ufata do yawe ushobora kubanza wasunikaho gatoya urabona ko koroshye cyane sibyo urabona ko kanasanye neza cyane kanagize gute kanasanye neza cyane hanyuma umuntu noneho ugakataho ukagenda ukataho ibintu babyita amabure apana y'amabure yo bacoma ibyo nabyo arabizi nabyo
Agena choma nyine nago wowe nyigicomesha se hari nyigicomesha hari nya Afana yabwe bacoma y'urumogi Ni forum. Oya buretse gato. Niko babakaseho. Paste. Kumwe bagenda badufunga ubundi nibyo bi. Paste wanyemereye ngakubanza. Ako bacoma ako ngako ko bakabwiye niki? Ubundi ntare bamakuru. Wigeze gucoma? Yes. Naye nakizwa ariko wese wankuyeho. Ntagari ikibazo cyo kureba makuru yigeze gucoma. Usa abakibirimo mujya mugira kanya ko kuvuga ati ngiye kubareka ko nabavanayo. Aho yagiye bona. Iyi karitsiye niyo nakijijwe mu yigikondo. Ubu barakuze. Urumva? Uri kumva rero bamwe cyangwa sanga ariyo hano ni hano hafarika hashize igihe kimwe n'icyo kijije imyaka ingahira bibiri guhera 2014 kabisa agakiza yarabona ni nka kano sawa murabona dushobora no kongera pizza yacu sibyo ubwo harimo nka pizza zingahe imwe hano harimo aha nshaka ko havamo ebyiri eshatu Voilà. Je suis en train de me faire un petit peu de temps. Je suis en train de me faire un petit peu de temps. Je suis en train de me faire un petit peu de temps. Je suis en train de Green, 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 green